Amashyi menshi cyane, twakire Pirate. Nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo mu minsi y'imperuka hazaza abazaza biyita abahanuzi b'ukuri kandi nyamara bababeshya. Hazaduka abazaba biyita ba Mesiya gusa, ntibizabayobye gusa. Ariko nubwo bimeze bityo, hari Yesu w'umupirate wahanuwe mu gitabo cya fizike. We ngo azaza aje kuzengereza abantu aho kugira ngo abapfire. Uyu Yesu w'umupirate muzamumenyeshwa n'uko we azaba afite abigishwa bane gusa, kandi ikindi mu kanwa ke hazaba haturukamo amagambo asekeje gusa. Abakristu muraza kumbonamo nka Yesu, muri kubyumva? Abasilamu mwebwe murambonamo nka Muhamadi, uri kubyumva? Uri kubyumva? Muza ku bapagani muze kumbonamo nk'akamaro. Nuko Yesu w'umupirate ubwo yari amaze amasaha 4 n'iminota 43 atarya atanywa, furiza aramufasha ajya kuri stage. Ahageze ahahurira na Satani, atangira kumugerageza. Yesu. Ni ibiki? Niba uri umwana w'Imana koko, kora igitangaza Yago ave Uganda ejo tumubone i Kigali. None se Sata? Ye. Ribu urayizi? Yego. Iryo jambo rero risubiza iyo rikuye, kuko nanjye ndiwe sinagaruka. Yesu. Ni ibiki? Tukuziho ububasha no gukora ibitangaza, ngaho kora igitangaza kano kanya Sky2 ave ku itabi. Ntabwo nazanywe mu isi no gukura abantu ku mugati. Sky2 sinamukura ku itabi, kuko niho akura imirongo. Yesu. Ni ibiki? Tukuziho ubushobozi bwo kwerekwa. Ngaho tubwire, Melissa ureba imbere yawe ni isugi cyangwa si isugi? Umva Satani, wowe uko ubizi hari isugi ryicara muri VIP. Dukomeze. Nuko Yesu amaze kubona ko afite abigishwa bake, yahise amanuka nuko ajya mu isoko kureba ko yabona abatoranyamo bakamubera abigishwa be. Bobu, haguruka, nje gutoranya abigishwa. Bobu, dore naje mu isi nje kubwira abantu kugira ngo bareke ibyaha byabo. Genda nigisha mu nsengero, mu makaritsiye no mu tubari kugira ngo abasinzi bareke inzoga. Ariko karitsiye zituyemo indaya nyinshi ntazo nzi. Nkurikira uzajya uhanyereka. Muyoboke, nkurikira mu gitaramo cyo mu ijuru, niho uzaba uri gukata amatike. Amoni, haguruka, haguruka Amoni, nawe nkurikira. Muri ibi bigishwa ubona mfite nta Yuda mfitemo, kandi ndabona ufite umutwe umeze nk'uw'abagambanyi. Ya mpano, nawe nje kuguhitamo nk'umwigishwa. Muri aba bigishwa ubona mfite nta Petero urimo, kandi nawe biragaragara ko wakwihakana umuntu. Ya nkoko izabika gatatu umaze kunyihakana. Uzayimbikire, nzayirya nimara kuzuka. Reka twikomereze. Ubwo yari amaze guhitamo abigishwa, bahise bamuzanira umwana wapfuye ngo amuzure. Uwo mwana bamwita Masamba. Masamba byarangiye asambye. Murambike hasi, muti yapfuye. Ngo yitwaga nde? Masamba. Masamba byuka, Masamba byuka, Masamba byuka kanyo. Petero. Karame mwigisha. Mpereza inyundo nkwereke. Iyo wanga kubyuka ukareba ko udataha wahombanye. Masamba, kuki ukina n'umwana w'Imana? Mwigisha, mbabarira. Masamba. Karame mwigisha. Iyo umuntu apfuye hari ahantu aba yagiye, weho wari uri he? Mwigisha, nari ndi.